Ni itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri aho esase imaze igihe iri kugura amafaranga 1,803, ubwo mazutu nayo imaze igihe iri kugura amafaranga 1,755. Bivuze yuko esase yongereyeho 99%, ubwo esase aho zigura amafaranga 1,678, ubwo mazutu yaguraga amafaranga 1,578. Bivuze yuko rero ibiciro bya esase cyangwa ibiciro bya mazutu byiyongereho 99%, ubwo ibyemezo by'inama byatangaje yuko mu mwaka w'2026 esase izaba yagabanutse yasubiye ku 1,600 n'utundi duceri, mazutu nayo igasubira ku mafaranga yahozeho 1,500 n'utundi duceri. Bivuze ngo ngiye kubasobanurira nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizewe. Nge mugiye kubana nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma. Uyu wakoze subscribe uruwa gaciro, ibyo tugezeho niwe tubikesha. Ubu tugiye ku kibazo kizamuka rya esase cyangwa kizamuka ry'ibikomoka kuri peteroli. Bivuze ngo mazutu peteroli byarazamutse 98%. Bivuze yuko impamvu ngiye kongera gukora kwa bino biciro cyangwa kwa rino zamuka ry'ibiciro, bivuze ngo ibiciro byagabanutse. Ndi hano kugira ngo mbabwire ese ibiciro hagabanutseho angahe, ese esase yavuye hangahe, ese mazutu yavuye hangahe, ese benzine yavuyeho angahe. Ese nigize mbabwira yuko na benzine nayo yuriye, ndetse benzine abantu mutazi benzine ni amavuta indege zikoresha kugira ngo ziguruke, niyo bita benzine. Bivuze ngo rero nabyo ndaza kubibasobanurira gatanu kuri kagenzi kako. Bivuze ngo mu mwaka w'2024 ibiciro bya esase ntago byigize bizamuka habe namba, ndetse n'ibiciro bya mazutu ntago byigize bizamuka. Bivuze ngo ibikomoka kuri peteroli byose ntago byigize bizamuka, ariko mu mwaka w'2025 mazutu izamutse neza kanya nkako guhumbya rwose. Mazutu izamuka bitunguranye, nibwo ikigo gishinzwe ibintu nk'ibyo rura cyabitangaje cyangwa yatangajijwe itangazo ko ibiciro byuriye. Twita tubibona koko byakomeye koko ko ibiciro byuriye. Ariko ndi hano rero kugira ngo mbabwire yuko ibiciro mu mwaka w'2026 rwose ibiciro bizaba byahananutse kandi biri hasi. Bivuze yuko litiro ya esase izaba iri kugura amafaranga 1,600 ndetse n'ibiceri birengaho dukenya cyane, aho mazutu izaba iri kugura 1,500 n'utundi duceri turengaho ducya cyane. Bivuze yuko rero mu mwaka w'2025 esase izaba igura ubusa, mazutu izaba igura ubusa, ni mu gihe benzine nayo izaba ihagaze 255. Ubwo nayo niko izagabanukaho. Avuze ngo rero nabyo ndaza kubibabwira kugira ngo muze kumenya ese benzine ni iki, ese kubera iki benzine ikoreshwa mu ndege gusa, ese benzine n'ahandi hantu wayikoresha. Bivuze ngo nabyo ndaza kubibasobanurira ahandi hantu wakoresha benzine. Okay, nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Bivuze ngo tugiye kugaruka n'indangamuntu koranabuhanga. Indangamuntu koranabuhanga, wowe ushaka indangamuntu koranabuhanga kandi ufite ino ndangamuntu isanzwe, bivuze ngo biragusaba gukurikirana kino kiganiro kugira ngo umenye indangamuntu koranabuhanga uyihabwa ute, ese bigenda bite. Bivuze ngo ariko ino ndangamuntu banza wumve ibiyikubiyemo. Ino ndangamuntu izaba irimo ibyangombwa byawe byose. Bivuze ngo perime, uba ufite perime izajya iba iri mu ndangamuntu koranabuhanga. Bivuze ngo rero nanone hari n'irindi tegeko ryasohotse ryo kuvuga ngo umwana mutonya akivuka kigira amezi angahe nawe agomba kuba afite indangamuntu. Bivuze ngo rero ibingi biraza kutuganisha ku ndangamuntu zigiye kuzajya zitangwa, indangamuntu koranabuhanga. Bivuze ko rero izi ndangamuntu zigenewe abantu bose, no kuvuga ngo abimukira baturutse mu bihugu byo hanze by'amahanga bari mu Rwanda, iyi ndangamuntu koranabuhanga nabo ni yabo, nabo barayigenewe. Bivuze ngo impunzi zigenewe ino ndangamuntu koranabuhanga. Bivuze ngo abanyamahanga batuye mu Rwanda bamaze igihe kinini mu Rwanda nabo bakeneye ino ndangamuntu koranabuhanga. Bivuze ngo rero wowe ufite ino ndangamuntu isanzwe, ushaka indangamuntu koranabuhanga rwose biroroshye cyane, ndetse nago
bitinda ni iminsi 3 indangamuntu yawe ikaba ikozwe, isohotswe kandi irangiye. Bivuze ko indangamuntu wemerewe kuyigendana muri telefoni, ntihagire umuntu guhagarika cyangwa kwa kundi bakora imikwabo baguhagarika ukayibereka, ndetse bakara muri system bakabona yuko ibyangombwa ubifite. Bivuze ngo rero icyo kintu kizatworohera nk'abanyarwanda, kwa kundi wasangaga mwataye indangamuntu mwagiye ku kabindi ngo umuntu akagira ngo indangamuntu ngo 3 ngiyo ngo zirangiye ngo nene indangamuntu aba afite. Oya, bivuze ngo rero izi ndangamuntu zaje ari igisubizo. Bivuze ngo ikintu uzajya witwaza nimba udafite telefoni uzajya ufite nimero z'indangamuntu.